Aya basiya, sibyo turya show. Aya basi, kadutangira agafilimi. Dutangiriye muri rya shyamba namwe mumenyereye. Bahise ngo iki? Bahise Die of Forest. Hey, shyamba ry'urupfu. Reka dutangire agasobanuye. Ndabakunda cyane kandi namwe murabizi. Hey. Dawa liko wapi? Umugabo aribaza ati: "Umuti uri he?" Umugabo arakomeza kwahira, sinzi icyamuciye inyuma. Hehe, arakebuka, arikanga, niki kiri hano? Hehe, ese murakibonye bagabo? Arakomeza ariyahirira, nta kibazo. Gake gake arenda areba utwatsi, nimba ari utwatsi akeneye, nimba ari umuti akeneye, simbizi. Cyaronge kirazamuka. Wewe unacheza na mimi? Ati: "Wowe uri gukina nanjye?" We ntabwo uri gukina nawe. Hehe, mugabo nibyo niyo magambo akomeje kwibaza, kandi igihe icyo mbonye ndakibonye. He, icyo mbonye gifite umuvuduko koko. Ngiryo izina rya filimi, bahise Die of Forest. Aka kagabo ni mukazi. Hehe, nimba ari umurinzi w'iri shyamba, gahora ahangaha. Sasa brother, unaenda wapi? Mugabo aramubaza: "Tugiye he?" Ndogo, naenda shambani. Ati: "Mwana muto, ugiye mu ishyamba?" Naenda kuonyesha rafiki Undi nawe zangu. tugiye he? Ati: "Ngiye kureba inshuti zanjye zaburiye muri iri shyamba." Nenda tu. Umugabo aramubwira ati: "Sha, genda mu ishyamba tu." Ati: "Nawe uzabona nk'uko abandi babonye." Ese uyu mugabo ashinzwe iki? Umugabo akomeza ndani ya mashyambani. Hehe, uyu mugabo ibyo agiye gushaka nawe azaza kubibona muri iyi minsi. Hehe, undi nawe avayo yiruka, wa mugabo washakaga imiti. Uyu mugabo ra arahagira, arahagira bya danger, bya danger. Arakebuka, areba hirya no hino, areba hirya no hino, aravuga ati: "Si ibi ntibikira, ni iki kinkurikiye? Ese ni ibiki bimubayeho?" Shambani ni vibaya sana. Umugabo aragira ati: "Ishyamba ni ribi." He, undi nawe ari kuryinjiramo, barakubitanye, aramwicaza hasi. Sasa unaenda wapi? Sasa wa mugabo, kuri kwiruka ugiye? Shambani, brother. Tuvuye mu ishyamba, brother. Undi nawe aramubaza: "Tuvuye gukora iki?" Tugengeye mvuye gushaka umuti, ariko ibimbayeho ni agahomamunwa. Wa mugabo, iri shyamba ni irigome. Saidie nini? Hapa. Umugabo arerura, mwaka ubufasha, ati: "Boss, nisaidie kabisa." Ikigabo ati: Ino mubwire mufashe iki?" Bakiri aho, hari icyaje cy'ishoka. Hehe, iri shyamba ibintu ririmo uko bitandukanye. Hari ako twabonye kirukanka inyuma, kigabo gitangira kubagera amashoka, wabona kitagiye kubica. Mana, mana, bafashe! Kimugera ishoka mu bwonko, kirabara kijya ku wundi. Ikigabo ati: "Kanikomereze, ntabwo nshaka kubica." Ikigabo kiritambukira. Kubera iki kitabishe? Abagabo batangiye gukebuka. Nta kivuye hano, ariko mushuti ntacyo wumvishe, reka twigendere, buri umwe acukwe. Umuhungu akomeza arizamukira mu ishyamba, genda gake gake, genda gake gake, agera imbere. Sinzi ibyo ari kugiye gushaka ni ibiki, ntiwamenya umuti agiye gushaka nawe, nimba agiye gushaka umuti, nimba agiye kureba abavandimwe, simbizi, sinari nasobanukirwa. Gusa namwe muraza gusobanukirwa. Hehe, bakiriya banjye, agafilimi nimwakabonye? Yego. Mwakabonye ute? Ubuki. Yego. Umugabo arakomeza arasoma utwatsi, sinzi utwatsi ari gusoma ni duke. Cyamuciye inyuma cya kigabo. Ehehe, si ka kandi nabonye kambaye imikara, niba muri kureba neza. Umugabo arakebuka, areba hirya no hino, ariko se kese kiriwa ni igiki kiri muri iri shyamba? Mugabo arakomeza barebe, bakomeza kutwereka Akagera. Aka Kagera, abatazi Akagera muzaze mugasure, ni kuri parike ya Tanzania, Tanzania mpakani wa border. Hehe, gafilimi ko karakomeza kajya mbere, dukomeza turebe. Dore ishyamba ukuntu riteye ubwoba. Batugaruyemo imbere mu ishyamba, kongeye kamuciyeho. Kariya kagabo ni inyahukura, kaniruka. Mugabo nawe apfunyamo, ariruka. Ageze hafi aravuga ati: "Kamanze njye mupoze sha, kamanze nicaraho nirukiye." Umugabo icyamuzanye mu ishyamba araje arakibona koko, araje arakibona. Ngabo aricara, aratuza. Umugabo arakomeza aratekereza ibimubayeho, ntari kubyumva neza. Mu gihe atari kubyumva neza, ari kwambaza za rura. Shamba ni libaya kabisa. Ati: "Ishyamba ni ribi kabisa." Sema Mungu nisaidie. Ah, nisaidie kabisa. Umugabo yatangiye gutakambira iyo mu ijuru, aravuga ati: "Mana, mfasha, mfasha rwose, unkure muri iri shyamba." Dore udusimba turi mu ishyamba, ntituzi ibiriberamo, simba twe turadamaraye. Hey, mu gihe cyicaro cyacu kikaba kiragaruka. Hey, kiravuga ati: "Aho wahereye." Umugabo atangira kwikanga, arakireba neza mu maso, arakireba uburyo nta mpuhwe gifite. Hey, Cyatangiye kumwasamura, wagira ngo kigiye kumwicisha ishoka mu kanwa. Cyaramwiyegereje, kiramwiyegereza gake gake. He, he, cyaramufashe, kibona ntikiri kumufata neza, kimufata imipira, kiramubwira ati fight. Cyamunyuranyeho. Hey, agafilimi tuza guhura muri episode ya kangahe? Hey, episode ikurikira ko izaba ari indyankurugera. Hey, cyaramutambikanye. Gafilimi ko ndakeka ari uko kagenze. Nabakundaga, ndabakunda cyane. It's a white.